Muraho neza, uyu munsi nk'uko mubimenyereye tugiye kugaruka ku isomo ry'umunsi cyangwa amagambo twigira hamwe y'ubwenge, igice cya 10. Njye ni Dusengumuremyi Emmanuel. Ijya mbere, icyo urimo ushakisha kiragushakisha. Uyu munsi ushobora kuba ushaka akazi cyangwa ikindi kintu runaka, uko ugishaka nacyo kiba kigushakisha, ahubwo muba mutarahuza. Umunsi icyo ushaka mwacakiranye bizaba umuderi. Icya kabiri, gutekereza biroroshye, gukora biragoye, cyangwa gushyira mu bikorwa. Gukora icyo watekerejeho biragoye cyane. Tekereza ushyire mu bikorwa nibyo bitanga umusaruro. Icya gatatu, gukorera amafaranga ni ubugeni. Bizinesi nziza ni ubugeni burenze ubundi. Shaka ubugeni ugerageza, amafaranga azaza. Icya kane, burya rimwe na rimwe nubona batangiye gutererana, bakwirengagiza, badashaka no kukumva, igihe kizaba kigeze ngo Imana ikwigishe isomo ry'agaciro muri ubu buzima cyangwa se mu buzima bwawe, ko nta wundi wo kwiringirwa no kwizerwa muri byose uretse Imana yonyine iri kumwe nawe. Komera usenge, ntucike intege. Icya gatanu, reka gucira abandi imanza ugendeye ku byo wumvise ngo bakoze ibi cyangwa biriya. Ba umunyakuri kandi umenye guha akanya nyiri kuvugwa nawe yivugire. Menya kwima amayira ba bandi bashaka gukomeza umwuka mubi, kandi unibuke ko umuntu ari mugari, Imana ikaba ariyo yonyine izi ibyo tutazi. Icya gatandatu, si ngombwa ko ubukene buba ubwo kutagira amafaranga gusa, burya no kutagira imico myiza nabyo ni ubukene. Kutavugisha ukuri nabyo ni ubukene. Kubura uwo kwizera, uwakwizera cyangwa kwizera nabyo ni ubukene. Ariko kubura umutima wifuriza abandi byiza byo si ubukene, ni ubutindi. Icya karindwi, kubaho mu munezero nyawo ntibivuze ko ugomba kubanza, si ngombwa kubanza kugera ku byifuzo byawe byose, ahubwo burya kubaho mu munezero nyakuri ni ugusobanukirwa neza agaciro k'ibyo ufite no kwishimira no gushimira Imana ku byo yaguhaye uko byaba bingana kose. Icya munani, urababara, uzagira agahinda, uzatsindwa, ariko ujye wibuka ko ibyo byose ari bimwe mu bigize ubuzima. Ujye wiyitaho iteka, utore agatege, wirinde guta igihe, wirinde kwibura, wirinde gutsinda cyangwa se gutinda ku gutekereza amakosa wakoze, ahubwo utinde ku masomo yagusigiye. Ureke ubuzima bukomeze. Ndagushimira wowe tugiranye muri uyu munota, nizere yuko yagushimishije. Kora subscribe, ukore like na commenting, tubwire uko ubyumvise. Hanyuma naho gutaha dukomeza n'igice cya 11. Nkusaba niba wumva aya majwi atameze neza, wumva kubera akagiripe mfite, nizeye yuko nyine utaha tuzahura akagiripe kamaze gukira. Imana iguhe umugisha, wakoze cyane. Sangiza abandi iyi video, urabukoze cyane rwose.